Ukuntu aziritse iminyururu. Dore umugabo ukuntu bamukuyeyo, yaje ari icyo ateruye. Muzana hano. Dragunov. Yagor Dragunov, jugunya hasi. Urabona ariko Yagor Dragunov. Missions behind the enemy. Wakoze misiyo nyinshi mu mirongo y'abanzi cyangwa se mu gihugu cy'abanzi. Your team burned down entire village, Ikipe twakoherezanyije nayo yatwitse igiturage, killed hundreds of gipfiramo abasivile barenga 100, including a 2-year-old boy Otso, harimo n'akana k'imyaka 2 Otso, a 6-year-old boy Otava, harimo n'akana k'imyaka 6 bita ngo ni Otava, and their mother Tuliki. Harimo na mama wabo bitaga ngo ni Turiki. Abo bantu twababonye mu rwaro rugo twabonye handitseho izina ngo ni Otava, hey, kwa wa musaza. We chopped them into little pieces. Abo bantu ngo twabakase mu ducece dukoresheje igiti. Saving bullets. Twagira ngo tutangize amasasu. Uri kumva ariko yishe abana babiri na mama wabo akoresheje igiti, yabashwanyaguza. Gufata igiti ukica abantu, ngo amasasu nyine twari turi kuyazigama twanga kuyangiza. Mva ubugome. It's the family of Artemi Korpi. Uriya muryango wishe ni uw'umugabo bita ngo ni Atimi Korupi. Mama we, wa musaza bamwita Atami Korupi. Wumve. Finnish commando who took revenge, Uwo mugabo ni umukomando w'umunyefinilandi. killing over 300 Yarihoreye yica abasirikare bagera kuri 300, and became a legend. ahita ahinduka umunyabigwi. Koshay, Koshe, the immortal. Bamwita Koshe cyangwa se udapfa, the immortal, the Koshe. This killing machine entered Soviet Union Uwo musaza twise ngo ni imashini yica, hashize amasaha 10 yinjiye mu gihugu cyacu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti, 10 hours ago. Soviet Union. I'm sending you to clean up your mess. Ngiye kukohereza rero ujye guhura mu nzira umwanda wawe. Mbega uwo musaza, urumva arashaka kwihorera. Ugenda umwica, wamwiciye umuryango, ubwo niwe hari guhiga. Ugenda ukemura ikibazo cyawe n'uwo musaza.